Yes, rero tubifurize kugoga neza ndetse tubaye ikaze mu kiganiro cy'imikino. Murabizi ko mu cyumweru tubagirira igihe cyo kubatumirira mu sportif runaka, niyo mpamvu mubona ko ntabwo ari njye njyenyine na kureji. Jire mbanza kuguha ikaze. Urakoze cyane Nepo. Kanya twari turimo tuganira gatoya, umutaramo uvuga ati se aferi yararangiye. Aferi wayirangije cyane. Aferi haciye igihe. Ni kera cyane. Gahunda ni kuba turaza kuba turi. Oya ni gahunda byo ni. Yesu rero kumeze neza. Ndashima Imana n'umuntu. Imvura yaramutse se Imana. Ariko njye ndi bavuye mu rugo. Iramvura ukuntu byagenze. Oya nyamuneka mugure imodoka ukaza wigira ibintu bya hehe na hehe. Inkuba zakomeze kuko hari yaramutse ego. Iriya ni yombi. Nahise mvuga ni anga urabereka. Ariko cyagiye nyujije mitanga pose. Niteguye yaguye neza ngeze mu mugi. Yanyagiye ari kuvuga ni ninyagire n'ibintu bakaza. Oya hariya iyo umuntu atayifatirana mu gitondo wajya nose hariya ari kuva mu rugo. Ari kudukora cyane. Ntawe ari kuva mu rugo kabisa. Giraho mwatubonye ko tumeze neza twamaze kuba tubasesekana ni muri sports zone ariko ntabwo turi twenyine. Turi kumwe n'umuntu w'umugabo aragenda yivuga ubundi tuze kugenda tuganira nawe kandi nizera ko muri bugende mu byo yerwa tugwaye ikaze mu cyo. Murakoze cyane. Nkuko wari ubivuze nitwa Mucyo Philbert. Nkora muri UTB abandi sport manager ariko abanje nkora no muri department ya marketing. Okay. Mucyo turakwakiriye tugwaye ikaze kuri BTN TV. Murakoze cyane. Ubwo niba ababwiye ko akora muri UTB byanga bikunda murabivuze ko twewe ntago tujya mu bintu by'amafaranga, ntago tujya mu kimuzi ko twe turebana n'iki n'imikino cyane. Ubwo rero byumvikana neza yuko ari cyo gitumye turi kumwe na wahanga. Ntabwo turi butinde kugira ngo tuze kuba twaganiriye kandi tukurekure byibuze ari cyo tuganiriye kandi kiri bugire icyo gifasha abadukurikiranye, cyane cyane ubwo tugiye kuganira ku ikipe ya volleyball yaba UTB mu bagabo ndetse no mu bagore, kuko ni ekipe zikomeye, ni ekipe zitanga challenge hano mu Rwanda cyane cyane mu bagore. Bwo twamenye Rwanda Revenue mu myaka yashize ariko bitangiye kugenda yibagirana. Ndabivugira iki, ntabwo ari ukwibagirana kuko igari irahari, ariko ukwitwa ngo yatwara igikombe imbere ya UTB bikomeje kuba umusozi muremure wo kurira. Ubu ngubu gahunda imeze ite nyuma yo kurangiza sezo ishize? Ntabwo mwatwaye igikombe ku mukino wa nyuma, mwatsinzwe n'ikipe ya APR. Ubundi muri rusange sezo ishize yagenze ite mbere y'uko tunagaruka ubundi kuri sezo muri gutekereza gutangira? Urakoze cyane. Muri sezo ishize nk'uko wari ubimbajije ni sezo itaratugendekeye neza ijana ku ijana, ariko ni sezo navuga ko twabonye umusaruro mwiza. Ntabwo ari mwiza ijana ku ijana nk'uko twabyifuzaga, kuko yari sezo twari twahigiye gutwara ibikombe bya shampiyona byombi, ari ukudefanda icyo twatwaye mu bagore, ari no gutwara icy'abagabo twari tunyotewe cyane. Ntitwabigeraho kuri plani zacu twari twakoze ku makipe yombi, ariko umusaruro navuga ko turi 99% ku ijana, kuko nicyo gikombe tutatwaye cya shampiyona y'abagabo n'icya Kayumba. Kuko uyu mwaka twakiniye ibikombe bitanu mu bagabo ndetse no mu bagore. Mu bagabo dutwara bitatu, mu bagore dutwara bine. Mu by'ukuri rero navuga ko umusaruro uri kuri 98%. Ntabwo ari bibi cyane buriya, ukurikije n'ubundi nabo muba muhiganwa, nabo baba bahize iyo mihigo, ariko ndakeka ko tubari imbere. Ugiye gukora statistike, imibare irakwereka ko UTB Volleyball Clubs ariyo iri ku isonga mu maclub yose ari mu gihugu. Ibanga ni irihe wenda mbere y'uko tuza kugana ku biri imbere? Iyi ni UTB uraza no gusubira inyuma, twibutse yatangiye ryari, maze igihe kingana iki? Ibanga ni irihe kuza muhita mutangira kuba ama ekipe ahatanira ibikombe, cyane cyane mu bagore mwamaze kuba hatse amakipe? Ibanga ni irihe, unatubwire ekipe imaze igihe kingana iki? Urebye ibanga nta rindi ni ukugira intego, ndetse nka kaminuza buriya ni kaminuza iba ari iy'abanyeshuri, ni kaminuza iba ifite abafana, ni ikipe y'abafana. UTB navuga ko ari ikipe y'abafana. Namaze no kwishimira ko tumaze kubona abafana benshi bagutse batari no muri UTB, aba hanze ya UTB, hanze y'igihugu. Urabona ko bakeneye kumenya byinshi kuri
na ikipe ya kaminuza mu byukuri rero ibanga nta rindi no gutegura gutegura nka ikipe y'abagabo imaze imyaka 4 niyo twatangiriyeho tuvuga ngo iyi ni sample tugiye guheraho turayitangiza tuyitangiza idakomeye ariko igende twigisha byinshi competition yari ku rwego rwo hejuru tuvuka cyoje twavukiye rimwe na Rege na Gisagara tuza dusanga ama equipe akomeye nka za Inateke za Kirehe cyo geza ari zikomeye zari zikomeye na za Rayon Sports zo zari zimaze gusenyuka nyine ntabwo yari kiriho yari imaze gusenyuka na Kavese cyo gihe yari iriho tuzisangamo hari competition ngira ngo hari amakipe ari umunani ntitwitwara neza twabaye abakarindwi ariko turahiga turabona tuti tugomba kuza mu makipe arushanwa ku mwaka ukurikiye tubaba kane kukurikiye tubaba gatatu no kukurikiye tubaba gatatu uyu mwaka nibwo tubaye aba kabiri nibwo ubundi ekipe yibayeho ari igihugu uti ngiye kuba gutegura imyaka itatu ku buryo nyuma y'imyaka 3 cyangwa 5 wihigiye runaka nzaba ndi humatanira igikombe cya championat ijana ku ijana mu byukuri uyu mwaka wari wo mwaka wa mbere wo kuvuga ngo tugiye guhatanira igikombe cya championat ijana ku ijana yego ntibyaduhiriye ariko byatweretse ko bishoboka ko twagihatanira tukagitwara n'umwaka ukurikiye kubera ko burya uhiga n'abandi bahiga sport ni ikintu gikomeye ariko kuba tutaragitwaye uyu mwaka tugomba gutanga n'indi chance yo kuvuga ngo uyu mwaka nibishobotse ariko nagiye gutamo nti wenda tutari twajya ku mwaka ushize mu mwaka mubona mu mwaka muri uyu mwaka ari iki cyabuze n'iki mwabuze cyangwa se n'iki andi ma equipe yagiye iyi equipe yatwaye igikombe yabarushije ba urebye ikintu yaturushije uyu mwaka twebwe wari wo mwaka twari crise y'abakinnyi bavuye hirya no hino bakomeye ku rwego rwa hejuru bakuza kuduha championat ariko iyo ni politique burya pratique isaba nanone ko abakinnyi wazanye bamenyerana bagira na experience bafiringana cyane ko urebye twakinnye sezo ntoya cyane igihe cyo kumenyerana ni gike ni gito kubera ko covid yahisizamo bitangiye kuza turi kumenyerana tumaze no gutwara ibyo bikombe bitatu yego ubona ko ikinaperi yaturushije cyambere ni cohesion hagati yabo baramenyeranye cyane bamaranye imyaka irenga itatu ari iswadi imwe byarabafashije byarabafashije cyane kuturusha n'uburyo bwo kwitegura kandi urebye baraturushije bateguye imyitozo mbere twe twitoje hafi cy'umweru n'iminsi itandatu nubwo jye navuga ko turahamabuye nawe mwarahamabuye bari abasore rwose bakoze akazi k'intagereranywa kuri jye kandi n'ubuyobozi burabyumva burabibona ko n'ekipe nziza ikwiye gushimirwa ikwiye ahubwo noneho kubungabunga kugira ngo ejo igikombe tutatwaye tuzagitwara wenda icyo narengiye kumubaza ji nibyo ekipe ntiramenyerana nanjye zitangira wenda nuko abantu bahita bumva ko igikombe kigomba kwita kiboneka ariko bari baguze inkuba niko tuzita kuko urebye ni ibiro biba bivuze ubuhuha muri volleyball ariko hari inshingano muho umutoza cyangwa se mwebwe mwiha mbere y'uko sezitangira umutoza Fidele Nyirimana mbere y'uko sezitangira mwamuhaye inshingano ki bamwe wenda baravuga bate se amasezerano ye ageze ese ari ikindi we namutekereza kuri iyo ekipe cyane cyane ku mutoza umutoza dufite no umutoza mwiza umutoza w'umuhanga ngira ngo nta utamuzi muri iki gihugu ko ari umutoza mwiza neka ko wanavuga ko ari we mutoza ufite experience kurusha abandi bari gutoza ku bijyanye n'inshingano twe twamuhaye hari harimo no gutwara igikombe ariko ntabwo hari harimo ubuvango n'utagitwara turakwirukana aya ibyo ntabwo byarimo kuko turabizi ko ubushobozi bwo kugitwara abufite byanze ni ibya sport kuba rero ataragitwaye aracyafite igihe kinini rwose gihagije cyo gutegura n'igikuri cyakakiduha ku bijyanye n'amasezerano aracyafite amasezerano ndumva asigaje mu ndi mwaka kandi
twe nka club twiteguye no kuyongera ntago twiteguye kuvuga ngo byaramunaniye tumuzaniye undi mutoza n'ajemo UTB buriya ni famille no muryango ntago ari ibintu byo kuvuga ngo ibi ni ceteris paribis ni condition se kwa none byanze uyu munsi utegura ibikurikiye numva ari nabyo byafasha burya muri sport ngira ngo kuranyarige bitabana byiza ngira ngo noneho muri itegura championnat y'umwaka utaha nka ekipe mwari mufite umwaka ushize n'iki none mugiye gukora kugira ngo ese harabakinnyi mwatangiye kugenda mwongeramo birumvikana ese nibande cyangwa se muri rusange umwaka utaha muwiteguye mute noneho intego mugiye guha umutoza n'igikombe byanga bikunda ndatekereza ko ntagiye bihagaze bite kujyanye no kwiyubaka tubiteguye neza ni championnat twumva tugomba ahubwo noneho kubaho concentré cyane ko abakinnyi tuzaba dufite d'abord turabanza tuguma nabo dufite kuko cya kintu cyo kuvanguzanya abashya kumenyerana bigiye kongera dushakane nibyo tudashaka ubu ngubu turashaka dustabiliza aho dufite bahuza umukino basantane twongeyemo twakongeramo umukinnyi umwe cyangwa babiri ku buryo ya system y'umutoza ya creatinze idahungabana izari ahubwo biyetegramo kugira ngo dutangire ibintu gushya niyo gahunda dufite aho ni kuri ekipe y'abagabo y'abagore yo barakonfirime n'abantu babagabo niko nababwira ni umwaka wa kabiri bo ntabwo bamaze imyaka ine kandi n'umwaka wa kabiri bahigika andi ma ekipe ngira ngo nkuko nabibabwiye twiga kuri ekipe y'abagabo itangira uburyo twagiye duhera hasi tuzamuka gahoro gahoro ku badamu ho twari dufite experience ku bagabo turabona ku badamu ho ubu volleyball tumaze kuyibona na competition uko ihagaze reka dutangirane na ekipe ikompeta koko nibwo twatangiranye n'abakinnyi bakompeta bakomeye muri iki gihugu niko nabivuga ndetse no ku Rwanda rwa Afurika barakomeye buriya tutangirana nabo batangira batwara ibikombe koko ubu tuvugana mu myaka ibiri bamaze bafite ibikombe icyenda mu bikombe 11, 12 bimaze gukinirwa muri iyi myaka ibiri urumva ni performance iri ku rwego rwo hejuru noneho ubu bana twahiye igikombe hari abanyamahanga twari dufite badahari nicyo nongeye no kukubaza ubwo wenda turi ku bigendanye n'abakinnyi ku kibazo Jere yarakubajije hari abakinnyi twari twumvishe baje b'abanyamahanga ariko menya kubera gahunda zagiye zinduka bitewe na covid bataraje kuko twarakurikiranye ese kuza kwabo ni ryari wenda unatangira unatubwire ese bazagaruka wenda unatubwire kuri ekipi y'abagabo nyuma yaho mukunzi Christophe umutoza w'ikipe ya Legion yatubwiye neza twamutumiye ko batakimufite yagiye kuko atashatse kugumana nabo ariko andi makuru twe twari dufite nubwo tutayababaza bo ariko ntabwo turi bubure kubikubaza biravugwa ko mwamaze na wenda yaranabasinyiye isigaye ari ukubitangaza bihagaze bite kuri ibyo bibazo bibiri mereye ku cy'abakobwa bari abakobwa b'abanyamahanga dufite bo muri Botswana buriya nubwo tubita abanyamahanga ni umubano mwiza dufitanye n'igihugu cya Botswana federasiyo yabo ngira ngo mwarabibonye ko twabatumiye no muri pre-season y'itegura baritabira ari ekipe nationale hariya ni naho twapimiye ekipe yacu kuko ikomeye kuko yabatsinze kuri finale ni umubano rero dufitanye wo kugira ngo tujye duhana abakinnyi mu rwego rwo guteza imbere ama ekipe yacu kugira ngo nabo bibafasha gutunga aba professionnel kandi mwarabibonye n'abakinnyi yo ku rwego rwo hejuru ntago rero ekipe ya UTB yiteguye kubarekura bagiye gusura imiryango mu gihe cya covid mu gihe cyo kugaruka kuko championnat yabaye isa nkaho itunguranye ntibyahita bikunda nabo passport zabo zari zarangiye ariko ubu bose ibyangombwa barabifite bagomba kuza tugatangirana pre-season itaha ni n'abanyeshuri bagomba kuza bagakomeza amasomo yabo abo bo barahari ekipe y'abakobwa iri safe ubu tugiye kuyikomeza ku buryo dukora imyitozo koko nk'abantu bitegura gusohokera igihugu mu mikino nyafurika kandi tukagera kuri ntabwo twajya tugiye kwitabira turashaka kugarukana umwanya Rwanda Revenue yari yaratanze byibura tukajya kuri podium
niyo ntego tuzahagurukana inaha. Ku bijyanye na Mukunzi, Mukunzi ni umukinnyi mwiza, mwese muramuzi, ni kapiteni wa ekipe nasiyonali, nta kipe itakwifuza kumugira. Twaramwegereye turi mu biganiro koko, ndakeka appointment yindi dufitanye ni iyo kwemeranya se urashyira umukono ku masezerano cyangwa se biratunaniye. Bivuze ngo clause zose nyinshi mwagiye muzumvikana hasigaye gushyiraho umukono ku masezerano gusa, nicyo gisigaye kandi ndumva ntabwo tuzananiranwa. Buriya ni umugabo nawe mwiza, n'umuntu amaze kwitwa umugabo wibatse urugo, buriya hari byinshi abafite mu mutwe bya karite cyane n'imyumvire n'imitekerereze. Icyo ndi bugarukeho wenda mucyo, mu minsi yashize turabona UTB hari twaranatunguwe, wenda hari byinshi byari byagiye bivugwa, bati bashobora no kutagaruka gusubukura shampiyona, kipe ishobora no kutagaruka. Impamvu nari nshyizeho ngo twaratunguwe tubona musohoye imyambaro yaba iyo kwambara muri mu kibuga n'inyuma yaho, munasohoye liste ikonfirma ko ekipe mufite muzaba mukiri kumwe nayo umwaka utaha, ahubwo muzongeramo abandi. Turavuga tuti ibi bintu turamenya tubihuza gute, bitubwire ubundi ekipe abanyarwanda bizere kwihari, kuko niba tubona muri smart kuriya mutegura ibintu kuriya mu gihe hari urujijo ko mushobora kugenda, byatweretse ko muhari, ahubwo muhari igihe kingana gihe. Ntimuzaza ngo mugende kuko mwari mutangiye gutanga challenge, kuko mu Rwanda dufite ikibazo cy'ama ekipe make, n'ubu nubwo muhari na za Gisagara ziyari, ni turifuza ko haza n'izindi tukagira ama ekipe menshi, kuko byazamura urwego rwa shampiyona n'urwego rw'ikipe y'igihugu. Mwebwe muhari bingana bite? UTB irahari nkuko bivuze, yavuzweho ibintu byinshi, ariko burya iyo bitavuzwe na banyiri ubwite biba ari ibihuha, cyangwa buri muntu adefinisa uko ikintu agishaka. Ariko UTB irahari, twari tumeze nk'abandi bagize ibibazo muri iyi Covid, hari abo byagiye bicara injinga cyane, ariko nkuko nabitangiye mvuga ngo UTB ni umuryango. Burya umuryango yari umuryango mugari, ntabwo ibisubizo bijya bibura. Naho mwaboneye uyu mwambaro mushya, naho mwaboneye ekipe ziza ziri motive, naho mwaboneye ko ekipe itananiwe kwitabira irushanwa. Mu by'ukuri ntabwo nanirwa kuvuga ko challenge tukizifite, kuko nibwo tugitangira ishuri nka kaminuza, ariko ubu dufite icyizere kuko turiho turandika abanyeshuri bashya, kandi kenshi dushingira kuri budget y'abanyeshuri n'abakozi. Biriho biraza rero, kuko ubu abakozi nabo bamaze kugaruka mu kazi, abanyeshuri bari kwandika. Ubu umuntu ushaka kwiga ubuyazi, ahubwo munyaruke. Oya, niko bimeze, munyaruke umuntu cyane. Mu by'ukuri rero urumva abantu dukura sources hariho haragenda hagaruka, kandi turiho turagenda tuganira n'abafatanyabikorwa bamwe na bamwe bo hanze ya kaminuza, kugira ngo noneho tugire sustainability. Ako ni nacyo nanjye nagiye kukubaza, usibye wenda ubushobozi mukura mwikuramo nkanyu bwanyu nka kaminuza, nta wundi mufatanyabikorwa ushobora kuba yabunganira wenda ngo aba yabaha inkunga runaka, wenda n'uri kutwumva amenye ngo nje ntabwo byagira wenda. Ese aramutse ahari yumva ashaka gufatanya namwe, cyane cyane ko burya ntazagira umuntu kubeshya, nta muntu udakunda gufatanya na ekipe itsinda. Buriya cyangwa se niba ari ekipe itsinda, ari ekipe ishobora gusohoka ikajya hanze, ni ekipe ikinisha abanyamahanga, ni ekipe ishobora gukurura uwo ari we wese. Bivuze ko ntago ubufatanye n'umuntu uwo ari we wese burafunguye, imiryango iruguruye. Imiryango irafunguye, ntabwo turagira n'umwe dukorana amasezerano y'igihe kirekire, kereka nko gutegura amatournament nibwo tuba tumufite. Kenshi tukunda gukorana na magaze icuruza imyenda ya siporo yitwa y'umugabo umwe ukorera ikorera mu mujyi, hari hafi ya umurenge wa Nyarugenge, aramutaramu wacu. Dukunda gukorana, ariko turi mu biganiro, ariko kenshi ibintu bitari hejuru cyane turi gukorana nawe, harimo n'abandi turi guteganya tugomba kugirana amasezerano y'igihe kirekire cyane. Ntabwo ubundi bubavugira aha, kuko
turacyabigize ubwiye kuko abandi bataba approach nazo twakwishimira ko ariko twakumva ko mwabonye nundi wese na BTN rwose iri karibu ijezi bari nini cyane dufite cyane ko gushyira abatera nko gushyira ijezi nange ndayishaka ndabona ari na kese soka ekipe imeze neza umuntu wese akenera gukonana nayo mu byukuri rero amarembo arafunguye pe turiteguye kandi turizera ko tuzababona kuko dufite atu nyinshi dufite umubare mwinshi w'abanyeshuri buri hari business ushobora kuba byazamo kandi muri ekipe turebwa n'abantu benshi national international binyuze rero kuri jezi ushobora kwamamaza bigakunda cyane ko buri hari n'izindi atu business kaminuza ishobora kuganira na company runaka ku buryo bashobora gukorana muri business akabamo win-win icyo nge namubaza nari ngiye kujya muri system ndanavuga ngo ibibazo byagutse iyi ni volleyball mu cyo wajemo ndabizi uri umusportif warayikurikiranaga iyo urebye nk'amwe mushaka no gutanga umutahe muri rusange muri volleyball volleyball yacu ngo ni hagati mu mukino muri rusange wa volleyball ibyo mwishimira ni iki icyo ubona kitaragerwaho cyagakosotse nawe nk'umwe mu banyamuryango ni iki njyewe ikintu umaze kwishimira muri volley harimo competition ubu aya ma ekipe ahari nubwo ngo ubu byibura turabona peri iri kompete turabona gisagara iri kompete turabona rega iri kompete yemwe buriya na kirehe iri kompete cyane ari uko niziga kangu kose kosa yakuhitana harimo na IPRS icyo kiragaragaza ko abatrete barahari ubu ikintu mbona dukwiye gukora natangaho nka recommendation muri volley yacu yo mu Rwanda nukwegera ibigo byinshi federation ikagira nayo ikintu kitwa nka department ya marketing turatractinga gute abanyamuryango eske UTB yaje iti ese gisagara yaje iti rege yaje iti kubera iki ejo hataza indi ekipi kuki wasakiyeyo itaza kuki isko itaza kuki ari amakampani menshi cyane ya kuki bekitaza we hamwe kujya kubashishikariza ninde muntu muri federation ushi uri charged cyangwa ufite iyo initiative yo kujya kubakurura kugira ngo tugire ama ekipe menshi n'abakinnyi turera tuvuge ngo ejo bazaba bari muri ama ekipe tuvuge ubu turi ama ekipe atandatu kugira ngo nk'imwe ivuyemo se si igihombo gikomeye kandi mu by'ukuri volleyball yo mu Rwanda iri kuri nivo yo nziza cyane mu rwego mpuzamahanga buriya nimba hari igihe twabashije kuba ba kane muri Afurika sinzi nimba nta na rimwe babaye ba kabiri cyangwa ba gatatu ni ukuvuga ko turi kuri nivo nziza ni ibintu dushaka guhiga tukaza mu maekipe akomeye ku rwego rwa Afurika tukajya n'abakinnyi benshi ba porofesiyoneli nubwo aba ari mu Rwanda ubushima kuba ari kuri nivo porofesiyoneli ariko nicyo kintu tubura ubu kujya twatractinga abandi amaekipe abemeshe ngira ngo mucyo hari ikibazo njya nkunda wenda kwibaza n'ubwanjye iyo mbonye nk'amwe wenda mufite ama ekipe akomeye nubwo wenda mutari mwatwara igikombe ariko bigaragara yuko ni ekipe ifite consistent ifite ikintu cya consistency kandi ihora ishaka gutera imbere tubabona muri volleyball hari ibindi bigo dusanga wenda ugasanga nko muri rego wenda ugasanga bafite volley bafite basket ese mwebwe ntago mujya muteganya kuba mwashyiraho izindi ekipe z'indi mikino mwumva muzaguma muri volleyball gusa cyangwa muzagura imbibi mujye no mu yindi mikino mu by'ukuri gutunga ekipe muri premier division ntabwo ari ibintu byoroshye buriya bisaba amikoro ahagije cyane ariko twebwe nka kaminuza burya n'andi ma ekipe arahari nk'uko nabivuze ni kaminuza y'abanyeshuri baraba bahari nabwo 600 by'abanyeshuri ushobora kuburamo bakina futu basket n'indi mikino na tennis yego tennis baranahari basohokera igihugu ngira ngo ni n'abashampiyo hano mu mikino ya skoki sinzi ikipe yanyu na skoki biya mbere ya vole ariko
kwabaye ko mwa mufite vore meze kuri equipe ya Scotio ni nayo urumva abatoza barakina cyane rwose neme n'abayobozi na eh n'abayobozi bakira suwe notera no muyobozi eh nange njengerageza eh sasa vore twayihaye navuga priorité kuko ni nimwe muri tour igomba kudufasha muri marketing mu byukuri rero twifuza ko ya maximiza kuri niveau national noneho andi makipe yagakina kuri niveau interuniversitaire kuri za match amical noneho ariko tukabanza tukavuga ngo aha turi on top twifuje rero kuba on top muri volleyball niyo mpamvu twabaye ariyo dufokasi oya ngewe ntago nagutereye ibi bintu tujya tubigira abantu aregi ushaka kubaho kugira ngo jyana hose akabarana buriya ni nacyo kibazo kimwe mu byo twagize muri sport nyarwanda icyo kirimo ispecialize mu kibona ko ushobora kuzo gatanga umusaruro wikwirukira hose mucyo turi kugenda wenda tunagana ku musozo ntabwo turi gutsindana kuko byinshi bagiye nabisobanura mu minsi yashize amakuru abarasohotse iki kipe tubaye tubishyize ku ruhande tubona ushobora kubafashe ikindi cyemezo mu minsi iri imbere ntabwo uri wenyine eh nagomba ndigire nyine ngira ngo cyemezo nafashe ni cyemezo umuntu wese yafata ashaka kuba umugabo ni cyemezo natekerejeho ntabwo ari ibintu nahubukiye ni plan imyaka yarigeze ngira ngo ntabwo nzatinda kubatumira ni vuba cyane kuko nakabaye narabikoze ni nuko iki cyorezo cyatuvangiye hazamo ibintu gutekereza abantu 30 n'inshu tufite zose uko zinga biragoye ariko turi kubiplaninga mu by'ukuri umwaka utaha nawe murabizi ko ari umukinnyi ngomba no kumuha iyo chance umwaka akiyongeza agasezo kamwe tukareba ko mwanabisoza hari n'igikombe wamugaye ese buriya iyo wamutsinze oya nakabazo kaje kamati munabimenye umukunzi we bagiye no kubana imana ikomeze nabagenda imbere urugero nabwo ruba rworoshye ariko imana burigera bikunda kandi bibamo iyo wamutsinze Rwanda Revenue mwayitsinze uraza kwifata bite ugiye gushimira abakobwa bawe ko bitwaye neza no kujya gukansaringa umukunzi kuko biri ngombwa Sporo ni ikintu cyiza cyane buriya gituma umuntu mu mutwe arelaxa agafunguka akakira buri kimwe cyose buriya rero iyo namutsinzeho kenshi ndabihiga banifuza guhora ku ntsinzi igihe ibintu byo gutsindwa niyo twadukina amabiye mba n'ubutansi nibyo bimbamo buriya nabwo yitsinzwe bari ibindi buri finali none ntabwo byumvikana shoke ariko arabyakira ndabanza nka Felicite abakinnyi banjye kuko niko kazi ni narwo rukundo mba mbafitiye buriya ntacyo mba mbahishe biba bindi ku mutima mbana nabasaba mwihangane ntibadutsinde mutamunteza niko nabivuga ariko ubabwira ariko wa mugane noneho we iyo yagutsinze yatsinze ubwo ni celebration ariko ndabyakira aba sportif byo twatwaje ariko turafashanya aya buriya mwaratsinda ka fair play ni fair play usibye ko mu mikino nyine ari fair play none iyo wajemo n'urukundo ntabwo bari ibintu bihambaye cyane ariko ni umusportif ndumva amaze igihe kinini ari umusportif experience arayifite arabizi ko gutsinda no gutsindwa bibaho kimwe muri ibyo cyabaye aragiserebura yatsinze yatatsinda tukishimana yarega nanone ahuza n'undi muri byose kuko buriya mwa mugiye gusangira na byose sinzi ubutumwa watanga gusa twebwe ubutumwa dutanga udusurize bari abayobozi ba YouTube nababwire ko tuba ari inyuma esha nange abasoze cyane muri sport kandi nizera ko n'ubundi bizakomeza kugenda oya nepo reka nkubwire wenda ikintu ahubwo ni famiye rega ni famiye ni famiye ariko dutanga ubumenyi bukenewe muri iki gihugu ya cyane
nibyo narengeye kuvuga ni buriya kuzabona abantu kubona abantu baza bagafata ikipe bakamara imyaka ingahe twagiye tuzibona kaminuza zagiye ziza zikagwa zikagenda zikazamuka rimwe nk'umwaka umwe cyangwa ibiri zigahita zisubirayo zakirehe twarazibonye zizamuka za Rayon Sports ziraza zirasenyuka ariko byibuze aha ngaha twabonye coup de chapeau rwose kabisa ubwo natubwira ubutumwa watanga wenda ubutumwa natanga icya mbere ni ukubabwira ko ekipe ihari ekipe yanyu y'abafana ni ekipe ya kaminuza izakomeza ikora ibishoboka byose kugira ngo ishimishe abakunzi bayo ishimishe ubuyobozi bw'ikigo itwara ibikombe yihige ikindi ubutumwa nabaha ni ukubabwira ko ekipe ni iyabo nibo bayigize hari n'umufana wenda uri hanze yavuga ati contribution na ekipe ni iyi contribution ya mbere yaduha ni ukuza akiyandikisha akaba umunyeshuri yaba atari umunyeshuri hari n'ubundi buryo hari alumni y'abantu bize hari ama contribution bagenda bafasha batanga kuri ekipe ku bikenerwa byinshi ariko ikomeye cyane ni ukuza kwiga cyane ko nababwiye ko turi kwandika n'ababyeyi banazana abana banazana bazana abana baze gufata ubumenyi kuko uriya icyo nabakundiye uriya muri iyi minsi ntabwo ngiye gupfobya amasomo amwe n'amwe ariko byari amasomo akenewe ntabwo wapfa burya gushomanza oya ntiwashoma kabisa mubamo cyangwa mutanga mu bumenyi ikindi nepo nuko ari ibintu usanga nyine bijye bitazarangira bitazarangira ibintu bigomba kujya ntusaza cyane kandi buriya ibintu twigisha kenshi biri international ya biri international kabisa umubyeyi wazana umwana na kwiga muri UTB ntabwo yaba arumvishe niko nabivuze eh ubivuze neza cyane reka tugushimire dukomeze namwe tubashimire mwatweretse ko twari turi kumwe ari cyo mudutumye ari cyo mwifuza kumenya turi kumwe nawe nk'umu sportif cyane rwose ikigano kizaba twagiranye turagushimiye murakoze cyane nanone Irene reka dufashe dufata akaruhuko turagaruka mu kanya gatoya dukomeza n'ibindi.